Haleluya! Mwarambiwe se? Muracyanyotewe? Reka dusabe Kiriki yahaguruke n'igicaniro badusuhuze, nabo bamaze kuhagera. Kiriki yambwiye ngo muze gucana amatara, ngo kuko ari butarame kugeza aho muri buze kuvuga ngo turananiwe. Imana imuhe umugisha cyane. Papa, turagukunda, n'igihe mwajyaga muvugana wakawaka. Imana iguhe umugisha. Hanyuma rero munyemerere Abafura Ministries bihutishije baze hano kugira ngo dukore igikorwa twateganyije, kandi dusabe abanyeshuri ngiye gusoma hano nabo begere hano hafi. Hari niyo nkuru Ismail muri Renewable Energy, Mutuyimana Jean. Abo bantu babanguke bwangu, dore amasaha yagiye kandi tugiye gutarama. Trezor arahari, Kirika arahari, mu kanya umubyeyi wacu nawe yaraza kuba agiye ariko aracyahari. Levo Kaneland Surveying, Iradukunda Eric, niyo kwizerwa Sandra, Sandrine, I think, ubwo ni muri Land Surveying level 4. Level 4 Auto, Ndababonye Daniel, Tuyisenge Claudette, level 4 BDC, ni niyo Gakiza Samuel, wa Nyirigira. Wa Nyirigira Nelly, level 4 PYO, ubwo ni ibyo Public Work, Cyuzuzo Brandine, Umuhoza Nshuti Lois, level 4 Construction, Computer System, Hirwa Prince, Umukundwa Anike, level 4 LS, niyo Murinzi Mugisha Happy, Habiyaremye Teta, level 4 Eteri, Kwizera Jean Claude, Agasaro Dushime Benita, level 4 Wood Technology, Ishimwe Chrysostom, Singizimana, level 4 Multimedia, Kwizera Eli, Twizera Imana Debora. Muri angana ni nkunda kuvuga Icyongereza, niyo mpamvu Ikinyarwanda kiri kongora kugisoma. Ntwari Kevine, Bernard Agasaro, Yvonne, Usengimana Dieudonné, Muhumure Confiance. Abo bantu tugiye kubahereza ibihembo by'uko bitwaye neza mu bihembwe bibiri bishize, bagakora na umwete, bakabona amanota meza, kuko Furaha ntabwo tujya tugenda gutyo gusa tutagize igihembo dusigira abantu bitwaye neza. Hanyuma muranyemerera nze gusaba umuyobozi w'ishuri wungirije atambuke, ndetse na executive w'akagari. Mu bikorwa dukora, bashyitsi muri hano, tugira ibikorwa byo gufasha abatishoboye muri ibi biterane dukora. Uretse n'ibi biterane, hari n'ubwo tujya dufata umwanya tukajya mu turere dutandukanye gukora ibikorwa byo kugira neza cyangwa gufasha. Twageneye abaturage 20 mituweli batuye muri aka kagari ka Butansinda aho twakoreye igitaramo. Tugiye gusaba komite yacu itambuke hano ya Furaha Ministries, komite itambuke begere hano, ubundi dushyikirize executive w'akagari iyi nkunga, kuko iki gikorwa twagifashijwemo n'ubuyobozi bw'ishuri, turafatanya twese. Imana ibahe umugisha. Protocole badufashe aka gatuti bakavaneho kugira ngo ibintu bigende neza. Bagire bwangu protocole, mukegeze hariya hirya, amafoto aze kuba ameze neza. Hanyuma abatekinisiye bashaka babashyiraho amatara ko tugiye gutarama kabisa burinde bucya. Reka dusabe executive atambuke na komite mwegere hano, tu photographe, tumushyikirize iyi mpano cyangwa se iyi nkunga yo gufasha abatishoboye mu buryo bwa mutuelle de santé. Haleluya! Imana ibaha umugisha cyane, turabakunda. Hanyuma munyemerere ngiye kugora umushumba Dr Antoine Rutayisire atambuke hano. Hari umugabo ukomeye cyane hano tugiye kwambika umudare w'ishimwe. Ni umugabo wagerageje gukora ibishoboka byose akita ku muryango wa Furaha ubwo twebwe twari twaravuyemo hano mu kigo. Reka nsabe Alemore atambuke. Ni ukuri uyu musore ni intwari cyane rwose, ni imfura. Alemore, Alemore, Alemore ndabona ataragera hano, ariko mu gihe yahageze Alemore, mu gihe atari yaza, reka dusabe umushumba abaduherereza aba bavandimwe bacu batsinze begere hano imbere, afatanyije n'umuyobozi w'ishuri na executive, izi Bible. Tubashimire cyane, mwarakoze kwitwara neza. Natwe tukiba ba mberemo hano bajyaga baduhereza ibihembo bigiye bitandukanye. Abanyeshuri batsinze mwegere hano imbere kugira ngo izi Bible bazibashyikirize. Ko mbona mutari proud? Mwegere hano imbere, turimo turacunguza uburyo umwete. Aya mafoto, photographe ushaka wahagarara hano kugira ngo bumve ko tubashimiye cyane. Wow, ndabona harimo n'Abafuraha Ministries. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Izi Bible mwumve ko tubashimiye kandi tubabwire ni mugire umwete rwose wo gukora, kandi uretse no kugira amanota meza murusheho gukora n'ibikorwa bigiye bitandukanye byagirira umumaro sosiyete iri hano hantu. Reka protocole badufashe bo muri Furaha bajye bahereza aba babyeyi bacu izi Bible, bazihereza aba bavandimwe bacu. Imana ibahe umugisha. Protocole mudufashe muzane izo Bible. Ego, hanyuma nyuma turaza guhita dufata ifoto y'urwibutso. Hanyuma mure mumumbwire abanguke hano kugira ngo umushumba aze kumwambika uyu mudare w'ishimwe ko yakoze ibikorwa by'ubutware, asoje hano segonderi ariko hanze, kandi twizeye ko azakomeza gukorana umwete. Dukwiye gukora imirimo myiza hakiri kare kuko Uwiteka azabiduhembera. Nabonye igicaniro k'Imana itamenywa, iyo niyo nge mbabwira. Iyo Mana yaremye ijuru n'isi ntabwo iba mu isengero zubatswe n'abantu n'amaboko y'abantu yagira icyo ayifasha. Niyo nyiri imbaraga kandi nyir'ubu hayinga ishusho y'Imana, ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'Umwana wayo. Ubonye uwo mwana, ubonye uwo mwana, ababonye kandi muri we harimo hayinga ishusho y'Imana. Reka dusabe abayobozi bajyemo hagati mufatane ifoto y'urwibutso. Hayinga ubonye uwo mwana, ubonye uwo mwana ababonye Data, kandi muri we harimo Hayinga iyo niyo iyo niyo Data, iyo niyo Data idasubirwaho, niyo Data, iyo niyo Data, iyo niyo Data idasubirwaho, niyo Data, iyo niyo Data, iyo niyo Data idasubirwaho, niyo Data, iyo niyo Data, iyo niyo Data idasubirwaho, niyo Data, iyo niyo Data, iyo niyo Data. Murakoze cyane, murakoze cyane. Reka tubasabe basubire mu byicaro. Mushumba yihangane mbere y'uko agenda, uyu musore naza kugenda, mbere y'uko ugenda uyu musore aze kubanza aze uyu mudari umwambike. Iyo niyo Data idasubirwaho, niyo Data, iyo niyo Data, iyo niyo Data idasubirwaho, niyo Data, iyo niyo Data idasubirwaho. Mbese haleluya, Trezor aracyahari. Trezor aracyahari. Noneho Kiriki nawe yahageze, mu kanya turatarama bya nyabyo. Yesu ashimwe. Sinzi nimba Alemore nimba atari yagera hano. Alemore. Mudufashe abanguke byihuse kugira ngo umushumba abashe kugenda. Mu gihe Alemore agiye kuba aza, reka nshimire aba bantu. By'umwihariko nshimiye umushumba wacu, Imana iguhe umugisha kubwo kwitabira ubutumire bwacu. Nshimiye Trezor, nshimiye Kiriki. Ni abantu ni ukuri navuga ngo bari hambo, batigeze batugora. Imana ibahe umugisha cyane. Hanyuma ndashimira by'umwihariko, ngiye gushimira by'umwihariko hari Abanyarwanda batandukanye, ababyeyi bacu bari hano bagiye badutera inkunga. Ni ukuri Imana ibaha umugisha. Bahagarariwe Alemore nabanguke rwose, arakenewe. Turashimira by'umwihariko Abanyarwanda.